Iyi ngiyi ni ingufuri ihambaye cyane, ni ingufuri z'Abashinwa, ni ingufuri ikomeye cyane. Dore irafunguye, uri kubona ko ifunguye. Dore irafunguye. Icyo ndakora ni iki ngiki: ngiye kuyifungura nkoresheje amaso yanjye gusa. Ngiye kuyifunga, nindangiza nyifungure nkoresheje amaso yanjye gusa. Urabona ko ifunguye neza, irafunguye 100%. Nindamuka mbikoze neza urakora subscribe, nintabikora urakora like gusa, sibyo? Twagiye, ngiye kuyifungura nkoresheje amaso yanjye. Buriya mujya muvuga ati ngo uriya mujura ngo yiba akoresheje amaso, ngo afunguza amaso ingufuri, biroroshye cyane, ni ibintu byoroshye cyane. Ngiye gukora challenge, ni challenge ihambaye cyane, aho ngiye gufungura ingufuri nkoresheje amaso. Biriya by'abajura bakora ati uriya mujura ararenze ngo akoresha amaso. Ngiye kuyifunga nyifunguze amaso. Dore ni made in China, ingufuri zikomeye cyane. Nimbikora ukore subscribe, let's go. Twagiye. Ingufuri ngiye kuyifunga nitonze, nayifunze do. Ingufuri nayirangije yose neza. Kika murareba. Ingufuri nayifunze. Twagiye. Ngiye kureba muno nkoresheje amaso yanjye nyifungure, ingufuri irafunze. Wayibonye? Twagiye. Oh! Biba byoroshye cyane. Ingufuri yari ifunze ndayifunguye nkoresheje amaso yanjye. Abajura buriya nabo ibintu bakora aba ari ibintu byoroshye cyane. Gufungura ingufuri ukoresheje amaso. Ubundi icyo ukora wowe, reka mbibigishe. Kora subscribe, indi video nzahita mbibigisha ukuntu ukaraga imboni zawe, imboni zigahinduka ingufuri, urufunguzo, ibyo ushaka byose. Iyo ushatse uranayifunga cyangwa se ukayifungura. Nyifunge se? Nzayifungura mu yindi video. Kora subscribe and like. Let's go. Go!